Nari nibagiwe. Kanjya gufata gitanu mu nzu nigire site abajama bambuze. Ariko se papa mfashe akamfata yamvuna, agira amahane menshi, ariko tu kanjya kugifata abantu sinibagiwe. N'umwana w'umukire se dusanze adahari yagiye abahari. Nyabuje kunsura samani. Sese ubibona ma twari tuje kukureba je umuhari akantu n'uruguru kuri botike naba mbasiganya ari ikibazo se ntayo umusagenda turaza guhura mu rugo buriya. Uba wiyakisha uri n'amahoro kuba nkarenze nyine nita ko nza njye nakambara gutya ntabwo mba mbibonye nta kibazo. Faranga papa wanjye n'inama murankugira ngo uzane umucomore n'5,000 mani ngo uze tujye ku masitetu nasangire mani ntabwo ujya uzumva. Mani nanjye nacomoye 5 we ntabyo uzi. Ariko nibamfata menya bamvuna. Agira ubugugu ibiceri byakwica ntabyo wari uzi. None umeza ujya uhasanga n'inote nyinshi z'imitukutuku n'iz'ubururu. Noneho rero kubera ko muri abakire, noneho rero reka nkwereke genda ucomore inote z'imitukutuku nyinshi n'izindi z'ubururu nk'icumi n'igare wanarigura. Ubwo bamfasha yabimenya rase ko ari nyinshi. Ndakwemeza none njye kuzicomora ndazigura none ndakugurira ibidiri. Ubuse ni amafaranga akiri kuyo yakunze amafaranga yabonye. Uragarutse se imana utuntu bari batumye uratubonye. Utuntu bari bagutumye tukatuza kudukoreramo umutima tunataza. Ubundi se amafaranga yabonye man ndagishutse man kigiye kukareba iwabo ntabwo kiraya naza ujye kumubeshya ko byagarubonye ku muhanda utari gushaka ko muzamukana kubera ko hari haruguru hari abatipe hari mfite ideni ngenda musigarana mubeshye, ariko umubwire ko nasahagaze ku muhanda atazamuka uvuge ko ujye kumurebera igare. Nta kibazo ndabizi ko nizeka ko agwa no mu 200,000. Ntabwo kabisa ndabikora ukarazana iminota y'imitukutuku myinshi ngayibaze nazana nizo z'ubururu 10 zose. Amafaranga tuyakenye dusitegereje iki kindi nyine ntari bibi. Urabizi ko ngenda umunyamitwe cyane amafaranga yazanye tuyarye ibyo ndahita bikora nk'akazi. Agapantaro k'ubwenge, agapira ka never give up, akagofero. Aba bana ntibaba bari kunshukara. Nabibona ibyishimo uriho. Mbese wowe uturutse mani? Mani ko njya ku masitese sinari mbese ibyo ugiye kugura wabibonye mani? Nabibonye mani. Inote nazibonye ibitukutuku za zindi 10 z'ubururu nampure gare naribonye. Ubwira inshuti yawe izane amafaranga kuba yabonye ngende ndibazanira. Hari ikibazo kandi ntaze ku muhanda isarahari. Ndumva mwana nabyumvise mani. Ni rya gare rya vitensi ariko ntushyike ku muhanda uri kumva ko yahashyitse agira naye naramubonye. Ntabyo uzi none se Imana urazanye nyine kumufasha nka 35 nyine ajye kuzana rya gare. Ahubwo ni make ubwo ni 100. Ariko nayo twayabonye iryo jana nyine iryo niho wabonamo igare rya vitensi. Ibifaranga byibyo papa ye kuzana igare dukora mbega amafaranga we musa utazanye igare rya vitensi sha nawe ntabwo uzi aho wara ihuta saka gare se abazana ure nta kibazo byanga by'ibikire ntibigoshe barya amafaranga mutuzane. Sima waretse nkagenda kureba nimba batamuha igare ry'amafuti. Uriya mwana ntabwo azi no kureba n'amagare. Ese ubundi tukajyana. Ntabwo uzi ko fubi wawe ari ku muhanda maso. Uriya mwana ntabwo azi kureba igare rifite feri zikora n'iz'inyuma cyangwa n'iz'imbere. Bajya kureba. Wasaga vitensi bamuhaye zinacitse ariko ntari ndagusanga musanga hayi mwana. Ndarizana turigendeho mwana. Ntari. Uriya mwana we ni ikigoryi, amafaranga turayamuriye ngo tugiye kuzana igare, nahagenda yarabyibigiye koko ni ibigoryi. Igare ngo ni igare ni ukuri, iminsi ibiri bataranzanira igare asunda bigenza gute? Ariko reka mbahamagare ndebe. Mwana we se ndabigenza gute nawe? Mwana we nyama ubusa amafaranga yanjye ntibayariye. Ndabigenza uburyo baba bari kumbeshya. Kanjye kuzana abapampe banjye nkwereke uburyo twemeza abatipe. Sha ndakwereka ko turakubita twimanukira. Abapampe banjye muriteguye? Murabizi ko twarwanye intambara nyinshi. Worakora iki? Worakora iki? Ndahita muvuna amaguru. Worakora iki? Ndamumena ijisho. Wowe ndamushita. Ndamusiramura. Turakwereka. Abapampe banjye barashoboye bwawe. Manuka mwicare mu miryango. Bosi wacu turayaguha. Abapampe batewe ubwoba bareba nk'ubu koko. Nagapi. Ibisoro by'ibi. Amafaranga nyine nayabona none. Muraduca. Abwira amafaranga reka kunjyana cyabagize izo. Bazana amafaranga.